Turagabana bino byose, ariko ntitujya kuri radiyo yawe. Ariko ubwo nanjye gaze turagabana ibindi. Hano Ndahitamo. Kandi winsekera muri nababwiye. Ndakunda radiyo, ndakunda radiyo. Madamu, ubu njye nta kikwasa, njye nta kikwasa, nkahita nzamuka imageragere ku buryo tuzajya no kumenyera gusa kubibona, bro. Uravuze. Kandi njye buriya njya no kugushaka wowe utabizi, hari abandi bagore benshi. Wajya ukabareba se. Itonde mudugudu. Ndaje dutandukane, ndaje Sinjye dutandukane. wayiguze. Inde Sinjye uyigura? wayiguze. Inde uyigura? Radiyo sinjye wayiguze. Inde uyigura? Ni wowe. Ehehe. Tugabane iyo si irimo, mu bintu tugabane iyo si irimo, iyi ni njye wayiguze. Witonde. Nditonda se? Witonde, twasezeranye ivangamutungo we. Nasezeranye nawe jyewe? Twagiye mu murenge. Dore iyi radiyo njye wayiguze, iyo tugiye tuba tunayikuyemo ahubwo iyi ngiyo ni Zana hano, zana hano. Madamu, tutarwanira hano iyi madamu, ubu njye nta kikwasa, njye nta kikwasa, nkahita nzamuka imageragere ku buryo tuzajya no kumenyera gusa kubibona, bro. Uravuze. Kandi njye buriya njya no kugushaka wowe utabizi, hari abandi bagore benshi. Wajya ukabareba se. Itonde mudugudu. Ndaje dutandukane, ndaje Sinjye dutandukane. wayiguze. Inde Sinjye uyigura? wayiguze. Inde uyigura? Radiyo sinjye wayiguze. Inde uyigura? Ni wowe. Ehehe. Tugabane iyo si irimo, mu bintu tugabane iyo si irimo, iyi ni njye wayiguze. Witonde. Nditonda se? Witonde, twasezeranye ivangamutungo we. Nasezeranye nawe jyewe? Twagiye mu murenge. Dore iyi radiyo njye wayiguze, iyo tugiye tuba tunayikuyemo ahubwo iyi ngiyo ni Zana hano, zana hano. Madamu, tutarwanira hano iyi turagabana bino byose, ariko ntitujya kuri radiyo yawe. Ariko ubwo nanjye gaze turagabana ibindi. Hano iyo gaze, hano iyo gaze, abayobozi batinze kuza mu Abayobozi b'iki ariko? Kandi ndahamagara polisi. Hanyuma yo kuki ukuyemo? Ndahamagara polisi, iriya si yo wayiguze. Eh. Najya gutunuka nkajya mu kazi, njye nkaza radiyo urasohoka ukogeza hano iyo gaze, iyo gaze wanaturutse. Ntayo nguhaye, kandi ibyo uba wigira. Wowe buretse abayobozi bazi. Bazi biki ariko? Abayobozi bazi. Bazi biki? Utuntu abayobozi bazi, ndabazanya iyo gaze, madamu, ndazanya iyo gaze. Bantu iraraye. Ndazanya iyo gaze, madamu, radiyo si njye wayize. Ni iki koko ma? Radiyo si njye wayize. Meza flash yanjye. No flash igomba Ni ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo? Umeze bite, afande? Umeze neza? Uyu mudugudu mwawugize uwanyu. Umudugudu rero kumubwira afande, sibyo, ariko umuntu ashaka umugore kugira ngo ajye amufashe ibintu biri mu rugo, byibuze amufashe kubaho, ariko ndavuga ati umugore nazanye hano ntakumye isadunda mayibobo matibori, sinzi ibintu biba bizamuza rwose. Ubu nibwo Ariko byibutse. mu Nibwo byibutse. Bivuga byose, dore iriya gaze. Niba naje ntabwo Iyo nshaka ayo gaze. majwi yanyu muvuga. Kira flash yawe. Uceceke. Dore iyo gaze, afande, nawe utamvugiramo ni izina ry'Imana ntabwo iriya gaze n'ikindi twavuga. Ubundi njye nagira ngo mbabaze ikibazo. Afande, nkubwiye Uza gutya. oya, buretse. Uza Uzabaza gaze. iki? Urumva ukuntu avuga nka radiyo ishizemo amabuye. Wamwumvise? Iyo gaze yigarure. Madamu, buretse, buretse iyo gaze. Ntabwo ushaka Iyo kunyuma. gaze yigarure. Mutereke hano, ngiye mbagabanye buri umwe, ndagenda mubaza buri icyo yazanye, Yes, ibintu bijye mu mutwe. Ariko we ntayikoreho ibyo yigize yigira umuntu w'umuhatari ahangaha. Njye ndagira ngo mbabaze ikibazo kimwe. Afande, Mwe muretse ibintu biba bisaba kubijyana gake. Afande, rero nibyo utwara byose, urikumva ujye nawe uri umugabo, uri mugenzi wanjye, ujye umenya ko umuntu ari igihe ashaka umugore akabera ikigeragezo. Nimba narashatse iki, nimba narashatse iki, afande, ngaho komeza. Njyewe nababajije, ubundi niba kubana byabananiye no kugabana bigiye kubananira. Ese wamubajije icyo amora? Uyu mugore wanjye Wamubajije icyo amora? reka mpita nyivuganye, ariko umugore kuki ubundi ubu Bababwira ndabakubita, ubundi muranzi. Waranyibagiwe, waranyibagiwe. Bamubwire madamu. Waranyibagiwe. Kandi ajya kubafunga. Maze umuntu w'umugabo arize we, ayi. Ibintu byo kugabana. Ese waba uri umugabo? Ibintu byo Ayiga we. kugabana murabiseza. Vuga icyo umora, vuga icyo umora gituma dutandukana. Umva se. Kivuge. Ntabwo nta nubwo mwe mwakongera kubana ngo bikunde, mugire vuba vuba. Afande, dutandukanye, ngenda birambiwe. Uyu mugore njye namuguze ubusanzwe, reba hano, reba, njye namuguze yambara ibintu birebire, ariko aho muzane muri Kigali reba utuntu asigaye yambaye. Ndebera ni ukuri kw'Imana, njye uyu mugore Abagore bari abakera n'abagabo mwari abakera, ndabagabanya. Ariko si uyingurira, uyu si mugore uyu uyingurira. mugore njye nyimuzana, uyu mugore njye nyimuzana Aretse yambaraga ibintu byiza. Ubundi reka mubaze, njyewe nakwambara ibintu birebire muri Kigali? Yewe. Njye mu kazi. Kandi ndagenda mbihore. Afata. Ubundi nsanze kugabana byabananiye, ndagenda mbihore. Umunota umwe gusa. Yewe, uyu mugore, wumva igihe ikintu tugiye gutuma utandukana tukaba tunagabana kano kanya. Njye njya mu kazi saa 12 za mu gitondo, nkagaruka saa 8 za nimugoroba. Ni gute njya mu kazi? Se ko urimo kumbura? Gute njya mu kazi? Batongera kurwana. Gute njya mu kazi nsize umugore hano? Bise ku mutwe. Afande. Ntabwo nakwirirwa nkura. Afande, wanyumvishe? Yego, ndakumva. Gute njya mu kazi saa 12 za mu gitondo nsize umugore hano ngiye gupagasa? Kose madamu, nakubwiye ngo gabanya akavuyo. Ayiwa, nta mugore na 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 na. Afande. Hamagara abantu banyungiriye. Araruka atera ino gaje, turabiba. Afande, uyu mugore rero Kujyana ku iyo ngarutse saa 1, urukumva nsanga, urukumva nawe uhari, mwibaza ngo aba yagiye. Unje nkukubite ubibone. Oya, ntabwo ngenje mu bibazo byanyu, nje kubagabanya ibibazo byanyu mu mudugudu, ibibazo Mama. kugeraho umutekano mu ikibazo kimunanira. Iyo radiyo ni iyanjye. Ase muwe muretse. Sinjye wayiguze, sinjye wayiguze ino radiyo. Afande, ni izina ry'Imana ngo Nanjye nababwira. tugabanye radiyo, njye nigura amafaranga Njye yanjye. mureke mbabwire njyewe. Ariko reka mubaze, ubundi tujya kubana warambwiye ngo mu byiza no mu bibi tuzabibanamo. Ariko njye Reka nkubwire. nanjye nzabana n'isadunda njyewe. Reka afande tugabanye. Vuga ikintu dupfa neza, ureke. Muri mwanumirijeho iki? Aricyo ndi kuvuga, mwanumirijeho iki? Tugabanyera kuri Dore ko hari amanzi babaza ikibazo. Hera kuri ibi, hera kuri ibi. Reka Aya, hariya. ibyo ni byo by'agaciro se? Reka hariya. Kuri ibi ngibi. Genda cyangwa Nanjye mvura ndamujidura. Wanjidura ubu. Ndamujidura. Wanjidura. Afande, komeza. Ariko mureke mbabwire. Afande. Mureke mbabwire, njyewe sinjya nkunda kurwana, nimutuma ndaka. Nababwiye ngo niba naje mugabanye akavuyo, ibi bintu byose ni ibyanyu, ubibagabanya. Ibyo ni ibyanjye. Ndabaza mbabaza ikibazo. Amashuka yazanye yarashaje. Njye naje gukora icyaro ku buryo baba icyanzanye, mureke nyikemure. Njye bikemura vuba. Mwanumirije Nzana nigendere, bikemura vuba na nigendere. Nyine mwanumirije iki kari? Kandi ari we usohoka. Uburyo biri kubabwira njyewe nimunyumve. Inzu utari kuri uzagumye yishyure. Mugabo. Intwaye. Mugabo, ari amazu. Mugabo, ndakubaza ikibazo, ndakubaza ikibazo. Mwese n'iyi matora murayigabanamo kabiri? Ni ukuvuga ngo ino matora agiye kamubwiza ukuri, ni njye wayiguze, ariko mu by'ukuri umugore ikintu yazanye ni uyu mwenda uyambaye, aba ari watwara cya kintu. None se na gazi Ino murayigabanamo gaze ni kabiri? njye wayiguriye ino Ni gaze. njyewe. Ino gaze niwe wayiguze. Ni njyewe. Niwe wayiguze ino gaze. Ni njye wayiguze. Mureke mbabwire, kandi ndashaka inkoni. Impamvu muri kubona gutya nuko nazanye inkoni, ndabakubita, ndabakubita njyewe. Nta soni. Afande. Mureke mu njye mu Mugabanyije. Unyita isadunda, wanyise isadunda, unyita ibiki n'ibiki. Afande. Akira gufasha igikombe. Nanjye afande. Ariko se mwave mutakimena? Afande, se nyuma cya gikombe kirahenda. Ngomana yawe kugabana ndabona byabaye ibibazo. Komeza utugabanye, afande. None se madamu, reka nkubaze ikibazo. Sha. Ari isafuriya Ahita so. n'iradiyo, urahitamo iki? Ndahitamo. Kandi winsekera muri nababwira. Ndakurira radiyo, ndakurira radiyo. Afande, radiyo ya mbere. Njye ntabwo nkunda akazi. 25. Njye ntabwo nkunda akazi. Afande, radiyo nijye Njye wayiguze. ni mu ndakaza, ndagenda mbihore. Afande, isafuriya radiyo ngatwara gaze. Ndabiho. Ntabwo gaze wayi Ngatwara gaze. Ntabwo gaze wayi Mbese afande, umugore si ikigeragezo ubusa ashaka. Ntabwo gaze wayitwara. Afande, umugore si ikigeragezo. Afande, afande, wadukijije. Njyewe na gaze yanjye, gaze ni njye wayiguze. Baza ndakubita mu mwanumirije iki? Tugabanye. Reka nkubwire, uraza guteza akavuyo karambura. Tugabanye. Mwanumirije iki? Tugabanye. Umuntu wongera gusaragurika ndamukubita urushyi njyewe. Yego. Mutuze mu nyumva, mwanumijeho kwa ko ndi umuyobozi. Tugabanye. Muri kubyikemura, mwe muyoboye kubyikemurira. Oya, afande, tugabanye. Nose mwanumirije iki? Tugabanye Hari icyo rwose. ndi kubabaza, kandi mpamvu abaturage nta bwenge mugira. Ubundi wakijigura. Nababwiye ko nababwiye, madamu, icare hariya. Nakubwiye ngo ushaka hari igihe ushaka. Madamu, ndabona uri agashishi. Nabivuze. Urabona uri agashishi. Nta Wiye. mugore ntwaye habara. Tugabanye vuba, afande, ino nzayiguremo ajya yishyura. Kandi umuntu ndahikira nababajije ngo buri umwe ambwira ikintu yazanye, byabananiye. Izo ndobo ni izanjye. None se ubwo wazanye intebe, niba uvuga ngo indobo ni iyawe? Intebe wayitsanganye muri giti, utibeshye ngo nayisunutsa, rekura iyo ntebe. Muragabana muringanyiza. Njye kandi nababwiye ngo ndabakubita, nababwiye ngo Ni ameza isahani imwe yakira aha ngaha. Nyakira, yakira. Uri umuyobozi. Mezi afana azane hano tugabanye neza ko ntabwo yatwara amasaha abiri. Umuyobozi niwe utugabanya. Nyine si hano batugabanya. Ngaho rero tu. Genda babaza ikibazo kandi munyemerere. Akira tugabanya. Tugabanya rwose. Genda babaza ikibazo kandi Afana nawe uri gutinda tugabanya ni kuburyo Inde n'ubuzima bwawe. Wantumije aha ngaha unje gukora iki? Tugabanya nawe. Ukuntu muri mwatumye niga no gutukana mwebwe. Tugabanya afana. Nababajije ngo muremera buri muntu icyo ndamuha ko aragifata ataburanye ngo niyo none se niba warazanye umutwe undi akazana undi mutwe Kugira ngo Twe muri kuzana ibi. Si twashyiraga hamwe. Kugira ngo njye mba- Rero njye uwo ndaha ikintu akacyanga n'undi akacyanga leta nigera mushake mu mubitane mwicare ko nawe mutari kumva umuyobozi njye mbereyeho gukemura ibibazo ntabwo mbereyeho kuza kurwana. Ngenda ho. Njye murashaka ngo nze gukora ibintu byabo. Tugabanya, tugabanya. Ngenda hohoterwa. Guhohoterwa se ikigaragaza ni abagore. Wahita ujya gupfungirwa imageragere y'ubuzima bwawe bwose. Ngo nta mwanya Tugabanya. Sinkavuga ngo uvuge. Afana tugabanye umwanya challenge ko nawe wabigize muri wawe. Tugabanyije ko umuntu akigendera. Tugabanye nyine. Tugabanye afana. Isahani ngiye imize sane ariko y'imwasi. ubundi Ya sane mwasi niyo nshaka ngiye yime. Iyi. Nyirakanya inikirinzi. Uri kumva? Afana nujya kutugabanya ntabwo uri umuyobozi hano. Afana watugabanyije vuba umuntu akigendera. Nababwiye ngo ibyo ndakora byose umuntu wavuga ngo agiye kuburana nabyo ndamukubita cyangwa Twabyemeye. Ibyo mwasohoye aha ngaha. Reka niyicaririre ndushe guhagarara. Hagarara. Amabere y'inkwano yicaye ku ntebe. Afana. Ya ntebe ntabwo turi buyigabane. Kandi afana nawe tugabanye nyine fast. Tugabanye. Aha. Mana yanjye. Mugabo mubi. Ikintu njye ndabaha buri Uzi muntu ukuntu nagukubita nkajya muri gereza. Ikintu kimwe ndaguha ikintu nucyanga n'undi akacya ngo ninjye wazanye iki, ngo ninjye wazanye iki, ndahita mbareka nigende twagiye ino nije ku ndobo akira. Iyi ni isahani. Navuze ngo iki ijerekani akira nawe ngo mutazanye umushyo ngo nsaturemo matora kabiri. Ino matora nakubwiye ngo matora ni iyanjye. Ntabwo navuze ngo iki uzajya urara ku gice kimwe cyangwa uyihane umuntu kandi umubwire wa mbese uva mubwire nakubwiye ngo wikina nanjye nawe urongera gukina nanjye. Njye nakabaye nagiye mu bindi bintu none naje mu bibazo byanyu ntabwo mushaka kunyumva mwabareze. Nta kibazo. Abagore mugira ibifu bitoya bure jyana iyo nta kibazo akira ihangano cyane nta bintu nshaka byo kuburana niyo gaze iyo mbabura. Ahubwo uzi Mugira imbabura imwe yonyine. Mfata nk'umujura. Mugira imbabura imwe yonyine muzana Turayimena. agasuka nkuremo ibumba umwe ajyane mu mbunda ajyane n'uzi Sawa. cyangwa se Nayimye. Ese nababwiye ngo ukiri muri kubona naje gukina namwe mwe reba iminota yose maze aha ngaha murayibishirira njyewe turi mu biki. Abafatira amatora. Noneho basigaye banahubikira imbere y'abayobozi. Sawa.